Ndi Papa Sava. naho ubundi rero Papa Sava uyu munsi ndanezerewe cyane. Oya nanjye nuko oya ndishimye cyane kuba tugiye gufatanyiriza hamwe kwiga ijambo ry'Imana. Haleluya, haleluya. Buriya rero Imana iradukunda, Imana iradukunda ku buryo butagererana. Buriya kugira ngo wumve neza ko Imana idukunda, Imana yaricaye iratekereza igira icyo yohereza umwana wayo w'ikinege kugira ngo azaducungure. Arazaza muri iyi si ataziye abandi, aziye wowe nanjye. Ariko nagira ngo dusome ijambo ry'Imana riri hano muri Yohana ibice 3 umurongo wa 16. Haragira ati, nk'uko Imana yakunze abari mu isi cyane byatumye itanga umwana wayo w'ikinege kugira ngo umwizera wese atarimbuka ahubwo ahabwe ubugingo buhoraho. Haleluya, haleluya. buhoraho. Ubugingo buhoraho. Buriya rero ntabwo iwacu ari ino, iwacu ntabwo ari hano muri iyi si. Ubuturo bwacu buri mu ijuru. Ko wamugana ugira ngo uriya mwana Imana yatanze we ntiyakoze akazi. Umwana akamanuka mu ijuru akaza akagwa muri Isiraheli, bakamucunaguza bakamucumita amacumu akaducungura, akaza akitangira na Papa Sava waza rusasana ntarabo atazi na se Nandimba akagira rya kapfo rwose agacungura ishyano nka Ndimbati ryo mugahenera. ariko Papa Sava jureka ibintu byo gukiramo nikoye, jureka ibyo biganiro byawe. Hari wose atacunguye wa mugani. Haleluya. Hanyuma rero nagira ngo ngusabe tubanze dusenge, hanyuma ubundi tuganire ku ijambo ry'Imana twabanje no kwiyeza dutunganye. Mwami mwiza, Mwami Yesu, uri Imana ikomeye kandi uri Imana igira neza. Uri Imana yadukunze, nyakubahwa Imana waradukunze, udukunda tutashyitse, udukunda tudashobotse, udukunda. Haleluya. Uri Imana ikomeye, uri Imana yaturemye, uturema mu ishusho ryawe. Nyakubahwa Imana, kubera ko waducunguje umwana wawe, turagira ngo nyakubahwa umunsi tuzaba tugeze iwawe mu ijuru, tuzaba tugeze mu buturo bwacu bw'iteka mu ijuru, uzatugirire neza nyakubahwa. Kandi turabizi neza ko hano kuri iyi safari iwacu, ahubwo iwacu ari mu ijuru kwa Data. Nyakubahwa, cyo nakwisabira gusa ni ukugira ngo udufashe, utuyobore nyakubahwa, tuzabona uko tugera mu buturo bwacu kwa Data mu ijuru. Amen. Ese Papa Sava kutavuga amena? Amena. Amena sa. Wabonye ko isengesho twaricukije? Amena sa amena yiki. Ese ubwo ni isengesho ryagutigisagama cyangwa n'umutingito munsi y'iyo ntebe mu kaboko? Cyane bidayimoni mu izina rya Yesu. Amadayimoni? Amadayimoni ngewe umukozi w'Imana? Imana ikubabarire. Harya uti kwa so mu ijuru? Data mu ijuru, aho niho tuzajya tukaruhuka, tukava muri iyi si, iyi si yanduye, iyi si y'abagome, isi y'abasambanyi, isi y'abasinzi, isi y'abibone. Ubu nawe ufite so mu ijuru? Data wo mu ijuru. Yewe yabyara n'abara akavuna umuheto. Urugo rwo mu ijuru rutangaje. Reba ko se wa Ndimbati mu ijuru wo gacukawe. Do buragorobye bataramye rero. Ndimbati uwo bakuru na barumuna ba Ndimbati, bashiki ba Ndimbati, ba nyirasenge, bishwa ba nyirarume. Yewe Data we, kwa so mu ijuru. Umva reka nkubwire, nizere ko so mu ijuru atari we wanjye, kuko ntabwo ibyo bintu ntabwo nazabiraga umwana wanjye Sava rwose. Kwa so wo mu ijuru Ndimbati
isi yo mu ijuru, isi y'abagome, isi y'abagambanyi, isi y'abasambanyi, kwa data mu ijuru, wowe kwa so mu ijuru. Ariko mwagiye muvuga ibyo mukora. Niko ndimba ejo bundi ntago rero wanciraga amacandwe yakuzura nk'agakombe ndimo guhinga. Unziza itaka ritakuzura n'igiteo ngo ndimo ndagutabira ngo urubibi. Ntago byibuka. Ntubyibuka. Iryo taka uzarijyana kuri uwo so wawe wo mu ijuru. Ese yababwiye yuko urukuta rwabuze bloke sima zirwubaka ngo muzaza n'itaka noneho mubumbe y'amatafari. Yesu we. Ewe. Ebe mwaro. Ntago wanzizaga imiyenzi ngo ndimo ndagutemera imiyenzi y'urubibi. Kwa so mu ijuru se urwo rugo rucinyije imiyenzi, imbariro n'imbingo, hanyuma wenda n'imihate byabaye bicyagiye kwikorera imiyenzi. Ko numva uyintemeraho. Kwa so mu ijuru, kastaze mu ijuru, isi y'ubusambanyi, isi y'ubugome, isi y'iki? Kwa so heye, so heye wowe. Kwa so heye. Kutarimo kuvuga isi y'abagome. Baketanira ibintu. Mwagiye muvuga ibyo mufete. Vuga amen, amen, amen. Ihute ujya kwa so mu ijuru se. Ibe mwara. Kada fa mu ijuru. Amen.